Igice cya mbere. Interuro. Muri iki gitabo harimo amagambo Musa yabwiye Abisiraheli bose bakiri iburasirazuba bw'uruzi rwa Yorodani. Icyo gihe bari mu butayu hafi y'ikiyaga cy'umunyu, ahateganye n'Isufu, hagati y'Iparani ku ruhande rumwe, n'Itoferi, n'Irabani, n'Haseroti, n'Idizahabu ku rundi ruhande. Kuva ku musozi wa Horebu kugera i Kadeshi Barineya uciye mu misozi ya Seyiri, hari urugendo rw'iminsi 11. Ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 11 k'umwaka wa 40 Abisiraheli bavuye mu Misiri, Musa yababwiye ibyo Uhoraho yamutegetse kubabwira byose. Bari bamaze gutsinda Sihoni umwami w'Abamori wari utuye Heshiboni, na Ogi umwami wa Bashani wari utuye Ashitaroti, bamutsinda ahitwa Edureyi. Bakiri iburasirazuba bwa Yorodani mu gihugu cya Mowabu, nibwo Musa yatangiye kubasobanurira amategeko y'Imana. Arababwira ati, Uhoraho Imana yacu yatubwiriye i Horebu ati, igihe mumaze kuri uyu musozi kirahagije, none nimuhaguruke mukomeze urugendo. Mujye mu misozi y'Abamori no mu bihugu byabo bahana imbibi, mujye mu karere k'ikiyaga cy'umunyu n'ak'imisozi miremire n'ak'imigufi, no mu majyepfo ya Kanani no ku nkombe z'inyanja ya Mediterane. Nimumara kugera muri icyo gihugu cya Kanani, muzakomeze mujye mu bisi bya Libani, mugere ku ruzi runini rwa Efurati. Ngiki igihugu nabahaye, mugitere mukigarurire. Narahiye kugiha ba sokuruza, Aburahamu na Isaki na Yakobo n'abazabakomokaho. Musa ashyiraho abatware bo guca imanza. Tukiriho rero narababwiye, ntisinshobora kubatwara jyenyine. Uhoraho Imana yanyu yarabagwije, none munganya ubwinshi n'inyenyeri zo kwijuru. Uhoraho Imana yabasokuruza nabagwiza inshuro 1000 kandi abaha umugisha nk'uko yabibasezeranyije. Sinshobora gukemura impaka zanyu zose jyenyine, none nimwitoranyirize mu miryango yanyu abantu b'ibirangirire b'abahanga kandi bafite ubushishozi, mbagira abatware banyu. Ibyo mwarabyemeye. Nuko mfata abo bantu b'ibirangirire b'abahanga mu miryango yanyu, mbagira abatware b'ibihumbi, b'amagana, ba 50 n'ab'icumi, nshyiraho n'abandi bashinzwe kubahiriza amategeko mu miryango yanyu. Narabategetse ntimujye mwumva ibibazo bya bagenzi banyu kandi muce imanza zitabera. Abantu bose mujye mubafata kimwe, ndetse n'abanyamahanga batuye muri mwe. Ntimukagiraho mubogamira, aboroheje n'abakomeye mujye mubafata kimwe. Ntimugatinye amaso y'abantu, kuko Imana ariyo ibaha guca imanza. Nihagira urubanza rubananira mujye murunzanira, ndwumve nduce. Namwe nabategetse ibyo mugomba gukora byose. Abatasi boherezwa muri Kanani. Nuko tuvuye ku musozi wa Horebu, tunyura muri bwa butayu bunini buteye ubwoba mwiboneye, duca mu nzira igana mu misozi y'Abamori, nk'uko Uhoraho Imana yacu yadutegetse. Amaherezo tugera i Kadeshi Barineya, ndababwira, ntimugeze hafi y'imisozi y'Abamori Uhoraho Imana yacu azaduha. Dore igihugu Uhoraho Imana yanyu yabasezeranyije, nimugende mukigarure nk'uko Uhoraho Imana yabasokuruza yababwiye, ntimutinye kandi ntimucike intege. Nuko mwese muranyegera murambwira, mutereka twohereza abatasi bajye gutata icyo gihugu, kugira ngo bazatubwire inzira dukwiriye kuzanyuramo nuko imigi yaho imeze. Iyo nama narayishimye, ntoranya abagabo 12, umwe muri buri muryango. Baragiye batata icyo gihugu banyuze mu misozi no mu gikombe cya Eshikoli, batuzanira ku mbuto zera muri icyo gihugu, maze baratubwira bati, igihugu Uhoraho Imana yacu agiye kuduha ni cyiza. Ariko mwebwe mwagomeye Uhoraho Imana yanyu mwanga kukijyamo, mwitotombeye mu mahema yanyu muvuga muti Uhoraho aratwanga, nicyo cyatumye dukura mu Misiri ngo tugabize Abamori baturimbure. Mbese ubundi turagira iki? Abatasi twohereje baraduhebeje, ngo abantu baho baturusha imbaraga kandi baradusumba. Imigi yabo ni minini kandi izengurutswe n'inkuta zigera ku ijuru, ndetse babonyeho n'abantu barebare kandi banini bakomoka kuri Anaki. Ndababwira, ntimugire ubwoba ntimubatinye. Uhoraho Imana yanyu azabajya imbere, abarwanirire nk'uko mwabonye bigenza mu Misiri no mu butayu.
mu rugendo rwose mwagenze kugera ino mwiboneye uko Uhoraho Imana yanyu yabitayeho nk'uko umuntu yita ku mwana we akamuheka. Nyamara ibyo ntibyatumye mugirira Uhoraho Imana yanyu icyizere. Niwe wabajyaga imbere mu nzira akabereka aho mushinga amahema. Nijoro yagenderaga mu muriro, ku manywa akagendera mu gicu kugira ngo abereke inzira munyuramo. Uhoraho n'Abisiraheli. Uhoraho yumvise ibyo mwavugaga ararakara, maze ararahira ati, nta n'umwe wo muri aba bantu babi uri mu kigero cy'abakuze uzatura mu gihugu cyiza nasezeranyije ba sekuruza. Ariko Kalebu mwene Yefune we yanyobotse adashidikanya, niyo mpamvu uzamutuza mu gihugu yatase, ngituzemo n'abazamukomokaho. Ndetse mwatumye Uhoraho ndakarira arambwira ati, nawe Musa ntuzagituramo, ahubwo Yozuwe mwene Nuni ugufasha ni uzakigeramo. Umutere inkunga kuko ari uzagihesha Abisiraheli. Abana banyu mwavuze ko bazajyanwaho iminyago, nabo bazakigeramo. Abataramenya gutandukanya icyiza n'ikibi nibo nzagiha bakigarurire. Ariko mwebweho nimusubize y'ubutayu, muce mu nzira igana ku nyanja itukura. Mwarambwiye muti twacumuye ku Uhoraho, ariko noneho reka tujye muri Kanani turwanye abahatuye nk'uko Uhoraho Imana yacu yadutegetse. Nuko mwese mufata intwaro zanyu mugira ngo muhatere nk'aho byoroshye. Uhoraho antegeka kubabwira nti ntimuhatere kuko ntari kumwe namwe, naho ubundi abanzi banyu bazabatsinda. Nababwiye ibyo Uhoraho yavuze ntimwabyitaho, ahubwo muramugomera mwica amatwi mutera icyo gihugu. Nuko Abamori bahatuye baraza barabarwanya, mwiruka nk'abahunga inzuki, babakubita inshuro i Seyiri babageza i Horuma. Mwaragarutse murira imbere y'Uhoraho, ariko ntiyabitaho yanga kubumva. Imyaka Abisiraheli bamaze mu butayu. Nuko mumara igihe kirekire i Kadeshi.